Bakunzi bacu bo ku isaro Life TV, muri kubibona tugiye gutegura iyi ji irimo seleri, irimo pome, kugira ngo tubashe gusukura amaraso yacu, dusukure imitsi ipfundika ku mubiri. Abantu mugira icyo kibazo cy'imitsi rwose ndabarahiye mwigire hino namwe mugerageze murebe. Iyi ji kuyikoresha byibuze inshuro imwe mu cyumweru, ukabigira akamenyero. Nk'uko urya buri munsi, wagombye no kwisukura buri munsi kugira ngo ubuzima bubashe kugenda neza. Iyi ji yacu rero tuba tuyikoze muri pome eshatu, twifashisha pome eshatu, hanyuma tukongeramo seleri, tukongeramo na timerike, tukakora umutobe wacu umeze neza. Pome zacu ngiye kuzishyira muri blender, hanyuma zane na seleri nkate duto duto uduseleri, seleri zacu nzishyizemo. Tugiye guhata timerike nayo murayibona hano, ijya kumera nka tangawize, ariko tangawize y'imbere bijya gusa nka beje, nk'ibara rijya gusa nka kaki cyangwa umweru, ariko timerike yo muri kuyibona, timerike isa n'umuhondo. Timerike rero igira akamaro kanini cyane, kanini nayo tuzayigarukaho. Iyi timerike nayo tuzayigarukaho ku buryo bw'umwihariko, akamaro kayo ni kanini cyane. Tugiye kongeramo na timerike kugira ngo ji yacu ibashe kuba yujuje ubuziranenge. Hanyuma dukate duto duto, twifashishije ibintu bike kugira ngo tudakora byinshi. Ni kire y'umuntu umwe turi gukora. Turamutse turi gukorera abantu benshi, ni ukuvuga ngo twakongera ingano y'ibyo turi gukoresha, ariko ibi ngibi birahagije. Tumaze kubitegura, tugiye kongeramo amazi meza, mililitiro 250. Twamaze kubishyira muri blender yacu, tugiye kubisya. Hanyuma dutangiye dusye bino kayungiro. Murabibona ji yacu yanoze, imeze neza. Gutaka kwa hato na hato byigizayo bikagenda neza. Ji yacu uturangije kuyitunganya, kugira ngo murabibona nta kigoye kirimo. Ji yacu ubu twabasha kuyitegura
umuntu akaba yayikonsoma. muri kubibona uko iba imeze, ji yacu imeze neza cyane, muri kubibona. Hanyuma ugakoresha ikirahure kimwe, wabiteguye ugakoresha ikirahure kimwe, nta kindi kintu urakoza mu nda. Iyi ji irabikora igasukura amaraso, iyi ji waba ufite ikibazo cy'imitsi ikabikemura. Iyi ji rwose ni ingirakamaro, bigerageze nawe urebe. Bakunzi bacu rero, iyi ji nateganyije kubategurira. Niba mukunze ibyo dukora, mukore subscribe, like ndetse na comment, mukore na share ku bandi bantu b'inshuti zanyu, kugira ngo nabo babashe kugerageza kubyikorera, bibagirire akamaro, tugire ubuzima buzira umuze. Murakoze, naho ubutaha.